Yatashye mu rugo, inkoresho yiwe iriho ibintu by'ibivuvu. Ndamubaza: "Si ibi bintu byagenze gute?" Arambwira ati: "Nahuye n'umugore w'indaya wa Byankura, turasambana." Ariko se noneho niba mbwiye ngo ugende nisubiyeho sinzongera, bikongera, noneho niba bigeze ku rwego rwo kumfata amabya, ubutaha noneho nibibaho nkapfa bizagenda gute? Ngiye musabye imbabazi, ntabwo nzongera kumukama amabya. N'ubu ngubu ububabare mfite burarenze, yayinyimye iriho amafaranga. Umva rero, uyu mugore nibwo yakoze amakosa akanda umugabo w'amabya ye. Igihano bagomba kumuha ni ukurara muri gereza, akumva ko ikosa rwo gukanda amabya ari icyaha. Musaba imbabazi kuba yakanze amabya Njye ye. ntabwo namukanze ngo mubabaze. Kuba nayakozeho byonyine, nabikinishije kuyakoraho, ndamusaba imbabazi. Reka ndonya nkubaze ikibazo. Umugabo wawe aravuze ngo uramuharabitse, uvuze ngo anyara kure kandi ari umwana wanyu. Kuki ubeshye umugabo ko anyara ku buriri? Umwana.